Reka dutange nk'urugero kugira ngo bizende abantu badukurikira kugira babyumve. Reka dutange urugero rw'imodoka ku rugero. Buri modoka ifite apartments. Ifite imoteri, ifite ibintu, umva ibintu apartments atandukanye. Yego. Ya modoka agaparti kamwe gapfuye bigenda gute? Irahagarara. Usanga yapfuye. So iza ko abantu basobanukirwa role ba playing muri cya kintu kinini. Kwaringira kamaro. Zenda benshi ba ntago busuzugura. Wa murimo wabo. Yes, ashimwe bende data. Babyeyi. Twongeye kwishimira kugera kuno munsi wa kane. Gahunda Imana yadushyiriho aba mama ndetse n'abakobwa kugira ngo duhugurane mu ijambo ry'Imana. Ntabari twebwe ahubwo izina ry'Imana rihabwa icyubahiro ko tubasuhuze mu izina rya Yesu ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese. Twizere ko muri amahoro. Tumaze iminsi itari mike wenda mutatubona hano ariko turahari kandi dushima Imana yongeye kuducira inzira. Reka dushima Imana yaturinze muri iyi minsi yose ikabana natwe aho twari turi n'ubundi ikaba yemeye ko uyu munsi tuyibera ijwi. Murambona hano ndi kumwe na musaza wanje niwe Imana yashimye ko tubana kwibukanya guhana ibitekerezo kuganira ku ijambo ry'Imana. Nawe wahageze cyangwa se tugiye gufatikanya Imana iguha umugisha kandi ugire icyo ukuramo. Ntabwo turi gufata umwanya munini ariko ndazi koko iby'Imana yateguye kuri uno munsi wa none biri ingirakamaro kuri njyewe nawe. Brother Shandrack si ubwa mbere tubanye. Nongeye gushima Imana kuba hano hamwe nawe. Ndazi kuri umukozi w'Imana uzadufasha muri byinshi muri kominote mu itorero. Uruw'agaciro cyane, uruw'agaciro. Imana mu ijuru ukomeze gukoreshe iby'ubutwari. Ndazi kuko uri ubutunzi bwinshi kuri basore bagenzi bawe, ku babyeyi nkatwe ndetse n'itorero. Imana iguha umugisha kandi ikomeze kugukoresha. Amen, amen. Amen. Tudatinze katwiragize Imana nitumara dukomeza ibiganiro. Mana mu izina rya Yesu, turashima kubaho kwawe kuri uyu munsi wa none. Tugushimiye iminsi waturinze itandukanye. Ukaba wemeye guca mwami inzira kuri uno munsi kugira ngo twongere kuba imbere y'amaso yawe. Tuje Mana nk'ibikoresho byawe ijwi kugira ngo nyuzemo ibyo ushaka kuganira n'ubwoko bwawe mwami. Data duciye bugufi mwami untabari twe ahubwo izina ryawe rigaragara. Reka ibidakwiriye n'ibidashitse muri twebwe Mana kuri twebwe bikugweho kubw'izina ryawe. Reka amaraso Yesu Kristu ariyo yeza mwami Imana amagambo yacu ibitekerezo mbere yo kugira icyo dukora mwami Imana utwishimire kandi dushigikire. Wera w'Isiraheli ndakwingize kugira ngo umwuka uhoraho w'Imana ari wuvuga hagati muri twebwe, ari wutwongorera, ari wudusobanurira, ari wubasha gutera mwami icyo wifuza kugitegwa mitima yacu. Saba imitima y'abadukurikiye, saba imitima y'abazadukurikira Mana mu izina rya Yesu ngo witegure kandi data bora ibyo ushaka. Data bora kubigera mu mitima yabo aribyo bigeramo. Komeza guhesha icyubahiro Mana uremesha imitima ya benshi kandi uhindure mwami ibitekerezo data wera. Imitima yari ikomeye kandi ishenjaguritse wera w'Isiraheli wibere igisubizo. Ndagushimiye kuko ugiye kudukoresha, ndagushimiye kuko ugiye gukoresha Shandrake, ndagushimiye kuko ugiye kubana natwe mwami. Umwanya turi bumare hano turakwegereje kubihamya natwe mu izina rya Yesu dusenze kandi dushima. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Shandrake reka dusome ijambo ry'Imana. Turimo turakoresha ururimi rumwe sinzi impamvu. Shandrake urasobanura cyangwa we turaganira? Baratwihanganira. Reka tuganire muri ururimi rumwe. Ni umwanya muto gusa. Ubutaha tuzagaragaza tubitunganye dushyire mu ndimi zitandukanye kugira ngo twese turusheho gusabana. Dusome ijambo ry'Imana ritoya hanyuma tuza gukomeza. Turasoma muri ba Filipi 2:13. Amen. Filipi 2:13 turasoma umurongo. Filipi 2:13 ni umurongo umwe gusa, ibindi turagenda tubivuga kugira ngo ducunguze ubujye umwete. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyo yishimira. Amen. Ushaka kumva wahera hejuru wenda kuri 12 byagufasha. Ariko kubera umwanya reka dusoma aho ngaho. Haravuze ngo kuko Imana ariyo ibatera gukunda no gukora ibyishima. Amen. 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 Sinzi nimba usoma mu Cyongereza cyangwa. Yeah, that's Philippians chapter 2 from verse 13. The Bible says, for it is God who works in you both to will and to do for his good pleasure. Amen. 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 Hallelujah. Ubwo kuba afite icyongereza namwe zivuze mwumvishe
brother abasomera uyu munsi twifuje kuganira guhana ibitekerezo ku ijambo ry'Imana ritureba twese abakozi b'Imana abakristo abana b'Imana abahamagawe abakire Yesu nk'umwami n'umukiza amen amen Imana iduhamagara yadushizemo ubutunzi butandukanye Imana iduhamagara ifite icyo yateretse mu mutima wa kugira ngo uyikorere ariko muri ibi bihe hari ibintu bigenda bigirawe ndi imbaraga cyangwa se amanota kuruta ibindi sinzi ko nawe ugenda ubibona yaba mu nzu y'Imana ndetse no mu buzima busanzwe ugasanga umuntu ntanejejwe n'ico arimo arakora akifuza gukora icya mugenzi wiwe nk'ahari cyo wenda gifite amanota cyangwa gifite agaciro kuruta iciwe cyangwa se ikimana yamushizemo kandi byose jamu nyamara bavuga ngo byose bifatanyiza hamwe kugira gute kutuzanira byiza chandra ko urumva gute Yeah, no, if you visit the Zone Bundi Coco, Nibs of Tubona Muriba against the match, Nibs of Tubona Mubandi Banunyene, Ukawa no Mona Show any kind. Aruka sang and Hagikori, Nine Kubera Nine, Zinim Hanvoza, Monatawa, Sawano Kigua. Aruka sang Arunki, Nunyene Chogusiga, now Gasanga, Viki Gasanga, Kanda, Umanya Kuaga, Zemunina Kuagaramaga, Shumakshavan Venshi, Aruka sanga Ban Venshi, and have go Bahagara Ravagums the Kubahagara. Hari umurimo mwiza mu murimo mu nzu y'Imana cyangwa mubi hari urufite agaciro kuri tubandi ndabizi ko Imana yaduhaye ari imirimo ari impano hari umwe yagize abigisha abandi ba pasteli abandi baririmbyi n'ibindi byose uragenda bisome imirimo Imana yaduhaye ariko hari imirimo imwe igenda ibona navuga ngo bakiriya cyangwa se abantu benshi kuri tubandi ese ni ngiye mbamvu niki ko byose tuyikeneye kandi keneye yose nyine gukorwa kubera iki tutiyumvamo imirimo imwe kuruta iyindi Sinzi je nabyita n'ukudasobanukirwa kuko reka dutange nk'urugero kugira ngo bizende abantu badukurikira kugira babyumve reka dutange urugero rw'imodoka ku rugero buri imodoka ifite amapartiments ifite imoteri ifite ibintu umva ibintu amapartiments atandukanye ya modoka agaparti kamwe gapfuye bigenda gute irahagarara usanga yapfuye so iza kwa abantu basobanukirwa role ba playing muri cha kintu kinini kwaringira kamaro Zenda benshi ba ntago busuzugura wa murimo wabo yego ahako benshi impamvu bagenda bisigura babisuzugura cyangwa se adakora wa murimo wabo mutoye cyangwa se usa nkaho wihishe n'ukubera ko ntago basobanukiwe yuko ni nawo ufasha abandi babasha bamwe bagaragara kurya urumva so ako kantu ako nabyo reka tuvuge nabara bagaragara rimwe na rimwe usanga kenshi na kenshi bagira ngo niho bakoze ibintu bonyine tibibuke babandi bajya abantu ajya ama party yandi abafasha so gasanga rero kubera ko babasuzugura bari abasuzuguwe nawo ugasanga basuzuguye imirimo yabo kubera ko batahawe icyacubahiro so sinzi rero ni ibintu byumvikana ko mu murimo w'Imana harimo inkingi zitandukanye sibyo tagiye wenda muri menshi izigaragara wenda cyangwa se nshobora kuvuga hariho abinginzi dufite abaririmbyi tukagira abigisha tukagira abapasteli tukagira n'indi ariko muzukuri nibisaba umuntu wasobanukiwe kugira ngo yishime cyangwa akora nezerewe umurimo wo budiakone cyangwa umurimo wo kuba yonda yotegura rusengero kimwe nuriya urimo araririmba cyangwa se arimo arabwiriza nyine ubona busa ko ari ibintu nyine abantu nuko dasobanukirwa ariko iza ko basobanukirwa role ba playing mu kintu kinini bagira motivation muri bo yo gukora ka kanto cyangwa se cyakintu cyabo birashoboka ko bamwe bataba bazi wenda n'umurimo wabo cyangwa se impano bahawe ibyo byo byaba ari byo buriya hariho n'abantu nyine usanga bamwe abicariye ugasanga nta kintu bakora nta contribution bakora muri community yabo cyangwa se no mu rusengero bivuze ko badafite imbaraga badafite ububasha badafite ubumenyi badafite icyo bakora cyo ufasha community cyangwa cyo ufata itorero n'igihugu ibyo gukoraho biro byinshi bakora kandi nabyo uzarebe n'abantu buriya iyo nk'umuntu iyo ugenda uvuga ngo kira kintu kimeze nabi kuri akuntu ugenda upinga ibintu bayikwereka yuko hari ikintu cyo gukora so ikintu cyo gukora ntago byabuze uvuza akantu keza iyo wabagiri wa mahigwe yo kureba imbogambizi kibura bivuze kuko ari ahantu nasomye aravuga ngo nubona nubasha gutahura ukamenya ngo hano hari kibazo kuko warubivuze Icyo ni ikimenyetso cy'uko ufite imbaraga zo gukora cyakintu. Urumva aho nta hantu hawe ugomba guhagara. Impamvu abandi bantu batabonye icyo kintu, wowe akaba ari wowe uri kukibona. Uko ni ukora. Byenda bari impamvu.
kutuba tuzahano twese ku rusengero cyangwa se mu mirimi itandukanye wenda muri community ariko hakaba ahantu hareba abandi batabona ubona hacikanwe cyangwa se hakine kongerwa imbaraga buryo umunsi wabitahuye uzahagara kuko buriya haruye ni iyo mpamvu nyine yo twavuze buriya kandi nayo mpamvu buriya ibibazo ni byinshi muri isi ariko hari ibibazo bimwe usanga bikuraza ijoro ibindi nibikuraza ijoro nyine byerekana yuko ukareba cya kintu ureba nyine ukavuga ngo kino kintu mu rusengero rwacu kimeze ukuntu ko kurugero cyangwa kazafe bigira nabi kurugero cyangwa se muri media bigira nabi kurugero aho byenda hagombe kuba ariho byenda ariho ugomba kuba uhagaze kugira ngo providing solution so nditwavuga ngo bizo gukora byarabuse ibyo byo ntitwabivuga ariko ako ni nk'akantu abantu bagenda bareberaho amen ubuze kuri azafu ntahura kandi kantu nako hari gihe ubona mugenzi wawe mu murimo runaka kubera kutari muri ya mavuta kubera kudahagaze muri wa mwanya wiwe ugatangira kumutunga gatoki ntiyakagombye gukora gutyo uyu munsi ntiyabikoze neza ntiyagahagaze hano ariko wende uwo gushira muri wa mwanya wa muntu utogeza naho yakishije tubasha kubikora imana zitubabarira kuko hariho ikintu imana yagusigiye hari ikintu imana yaguhaye ugomba guhagararamo kandi wakimenye umunsi wagitahuye uzagihagararamo neza kandi gisekeje uzagikora wishimye kandi n'abantu bari iruhande rwawe barafashwe ari umuririmbyi arimbyi avuga ngo ningera ku murimo nahawe nzawukora nezerewe kimwe mu bimenyetso bigaragaza impano yawe cyangwa se umurimo wawe nuko yugezeho uranezerwa ukora wishimye ntawurinda kuguhatiriza nta nurinda kukwinginga mugabo kuko urahagera ubuzi tactique ubuzi akantu uri bukoreho ubuzi ukuntu uri bugenda na nabirye tutari tuzi ko ushobora kubishobora ukabishobora kubera iki kubera kubisigiwe kubera ko ari ibyawe urabyiyumvamo urabyishimira n'abantu bahuye n'ikintu wakoze bumva ya mavuta urumva ni ibintu abantu ni ibintu du sensing umuntu wakoze ikintu nyine kimuturutsemo n'umuntu uri gukora gusa ibintu byiwe abantu nyine tuzatu urabumvuka ukamenye ko hari itandukanye cyane cyane no muzima busanzwe ntagiye wari wabona umuntu ukavuga uriya muntu azi gukora kiriya kintu uriya muntu ari good at these things donc ukamu uyu ni umuntu uri umuntu kuramenya ko icyo kiriya kintu akora niciwe kubera iki agikora neza bikagaragara agikora yishimye bikaboneka no mu murimo w'Imana niko bimeze hari bamwe ugenda yagera ku kintu ugasanga arasa nkaho yambaye izindi mbaraga arimo araguruka kubera abazambaye n'ubundi nuko tutabigaragara tutabibona n'amaso abazambaye kuko hari umuntu muhurira mu murimo umwe iwe akagenda yikurura cyangwa akumva biraremereye akumva ntazi kubera ko nyine atari ibyawe birakuvuna ubwo hari ahantu hawe ugomba guhagarara ugomba gutahura ubwo umuntu aba agiye kwivanga mu bintu z'abantu haba hari izindi mpamvu zatumye aje muri ibyo bintu ariko twese tugiye duhagarara nko mu mpano zacu kuko ni ikintu ukunda gukora iyo ugikora bikunze so nta muntu uguhata wowe nyine ukora practice wowe nyine urabikora neza kandi n'abantu bari iruhande rwawe bagenda bafashwa birashoboka ko abantu wenda bari mu murimo w'Imana batazi wenda impano zabo cyangwa imirimo bagombye gukora mu murimo w'Imana ibyo zo nibyo yego singiye avuga ngo kanaka ariko ibyo zo nibyo uyu muntu wenda ari yizi hari igihe wisanga ahantu ukavuga ati hano jewe nduva ntacyo nukora ibindi si byanje nibyo abanyanaka ntabantu barumva bavuga gutyo ngiba birekere naka uyu muntu niwe ashoboye kino kintu deje ukuba wamenye kuko nimba kiriya kintu atari cyawe shakisha ahandi hahandi ushike ukisanzura ushike ukishima ukavuga ngo ahangaha niho gusaba nje ikibazo nje naje gusanga hari impamvu nyine kuba abantu batamenya impano zabo cyangwa se umuhamagaro wabo agomba guhagarara ariko kenshi naje gusanga ni ikibazo cyo gusuzugura cyane akumva yuko nkaho umuhamagaro we nkaho ugayitse ku rugero akumva nkaho ikintu gisuzuguritse so agashaka nko kucihorera ku ruhande agashaka kugishyira numva no gusunika yegeze ubuze akantu keza babyeyi bantu b'Imana badukurikira uko tureba siko Imana ireba icyo twita igikomeye wenda si cyo gikomeye imbere y'Imana urugero nk'umurimo w'Imana hano dufite imirimo inyinshi itandukanye twagiye tuvuga ikigusetsa nuko wenda wavuga ngo kubwiriza kuririmba kugira gute niko kunini niko gukenewe niko twifujije ese twese tubaye abaririmbyi bizogenda gute hari icyo bura kujya wavuze ya modoka twese tubaye mapine
nini buzogenda gute ya modoka ntacakorwa ntacakorwa amen byumvikane ko hariho inshingano hariho impano hariho umwanya ugomba guhagararaho kandi wa mwanya ufite akamaro kimwe n'uwa mugenzi wawe kubera iki ijambo ry'Imana ravuga ngo siyo twahuye bigenda gute iyo duhuye ka munzu y'Imana mu gitaramo ahantu turi bigenda gute uzana ka kandi kakurimo uvuga ka kandi uzi ukora ka kandi ushoboye naje nkazana kandi kano ushoboye nimbara baririmba bakaririmba kandi bakaririmba neza banezerewe kugira ngo bamanure ubwiza bw'Imana nimbara abasenga bagasenga neza kugira ngo bakingure kirere ubwiza bw'Imana bumanuke nimbara ubwiriza akabwiriza anezerewe imitima igafashwa abari bafite ibibazo bigakemuka mumva ko byose bifite iki bifite akamaro bifite akamaro bifite akamaro gusa abantu nyine kubera ko dusobanukira ko kantu bashaka kubishira ku ruhande ariko dusobanukira ico kintu ukumva yuko wa mpamagara wanje cha kintu je numva kindimo ngiye nkagikora neza abantu ari bo bose aho bari bose babibona sinzi kuri umwe wenda muri abo twatuvuga ureba wenda umurimo wa Shandrack ukavuga ngo yaba narindi Shandrack icombereza nkavuga nka Shandrack icombereza nkamenya kuririmba kanaka icombereza nkamenya gusenga kanaka nibyiza birashoboka ko wagira impano irenga imwe cyangwa zibiri birashoboka ko wanayisengera Imana nayo ikayiguhereza ariko si ifite warayitahuye cyangwa ifite kurayikoramo neza uyihagazemo neza kuko byose birakenewe izina kugira ngo umurimo w'Imana ubakwe umubiri wa Kristo uhagarare neza tuvuge nko ku rugero je nk'uburyo mbitekereza tuvuge nko nk'urusengero harimo abantu benshi ibaze buri muntu wese agiye akora ikintu kiba akagikora neza ibaze ubwo rusengero aho rwagera umugisha myinshi zoba byiza cyane ko turaje kure n'ishaka twa dutanga ku rusengero turimo cyangwa se ahantu nyine ibi bintu bifatika turafite media team tukagira azaf tukagira abinginzi tukagira abavuga butumwa tukagira aba protocole tukagira aba ashes tukagira nta numwe wogena ngo abwirize aririmbe asenge akore protocole aclearing agire gute oya tibishoboka kandi gisekeje niba wa mpasteri cyangwa se ubwiriza uririmba aje akaririmba ahantu hatakubuye ese bizomera neza cyangwa akaza akabwiriza icyo akamurenga akabura umusingiriza amazi ese byo biragaragara neza oya wa muntu wa protocol arakenewe uhagarika agashira ibintu ku murongo akaza nayo mazi akaza nako atisho gashira abana ku murongo ntibasakuze byose birakenewe kuko turashaka ngo umuntu wese atahure icha shinzwe cyangwa se impano yiwe cyangwa se ahagomba guhagarara kandi ni wahatora bizaba byiza bizakubera umugisha kandi Imana izabiguhesha iza gusigira mu mavuta aho hantu kabisa urumva umuntu no kumenya ikintu ciwe nturangiza ugende ugihagararemo kandi urangiza ugikore neza nabwo ako nakandi kandi tuza kongeraho nabwo umenye nako ikore neza ugikore neza nimba ari nko gukubura urusengero wakubure neza kuburyo abantu nibaza muri service bazavuge kabisa urusengero umuntu akubuye ntabwo ari umuntu arukwitotomba yakubuye afite umutima nyine kabisa ukeye ari ibintu bimurimo nko kurugero nimba ari nko kuririmba muri azafa ukaririmba nyine ari ibintu bikuvuyemo ibintu wishimiye kandi abantu bazabibona kandi ne babibona ico nzi kuzagitandukanya rero abantu mu mpano zabo ndibuka hariho story ya Dawidi cyage cha Sauli Sauli no cyage yagira ibisazi maze aravuga ngo bamushakira umuntu uvuze inanga ya maze umwe arura aho ngaho mu bakozi ba Sauli aramubwira ngo hari umusore nzi uzuvuze inanga neza urumva ngo niba muzana ngo kayivugira ngo kayikuvugiriza ngo azayivuza ngo ibintu nyine byo byakujeho bigende bivuze ko abandi bavuze inanga bari hariho benshi ko bari sinibaza ko ari David wenyine kuvuza inanga mu gihe cyose ariko barayivuza neza hari uyivuza neza amen So urumva muri ba bantu benshi umuntu ugikora neza so wawundire so rero tugomba guharanira kuba abo bantu rero duhagarara ahantu hacu nitumara dukora ibintu neza n'umutima ukeye tuzishimiye kandi abantu nyine bagenda babibona kandi nko kurugero hari umuntu waravuze ngo wagugira ngo ukorere umuntu ikintu witotomba ngo ntukagikore uko nukuri n'imbere y'Imana ndasinzi kwiguheza umugisha hari ibintu byinshi dukora mu miryango mu makomunote kubera gusa abandi kubera ngo bakumenye bakubone cyangwa se bamenye ko nawe nyine utasigaye inyuma ariko gisekeshe aho ngaho naho nyine umugisha wandi warenza aho ngaho bya bindi se yavuze ngo nukora ibintu kugira ngo abantu bagushimire ngo umugisha wawe nyine uraho nyine ariko ngo nimba ushaka gukora ikintu nyine Imana nyine iri gushimira
ugikore wiherere. Amen. Nibyo ngibyo nyine. Urumva tukabikora twishimye tunezerewe pana twitotomba bagenda bakurura umuntu. Urumva ibintu byinshi birimo bagenda bizamba mu matorero cyangwa se murimo w'Imana kubera ko abantu babagenda basuzugura cyangwa se bagira amashari y'izo aba brother mu murimo w'Imana cyangwa se abavandimwe mu murimo w'Imana barimo bakora kibitwaramo tuvuga kabona Chandraki wenda sikusobanura neza zikuvuga ijambo y'Imana akavuga ngo ah nanje se nindu nyumva nindu menya nindu nindu noticinga ntabwo ndi Chandraki sinzi ko Chandraki sinzoba Chandraki Imana yandemye kubanje we Jacqueline kandi imperezi ibyo ngomba gukora bigomba gufasha iki umurimo w'Imana rero byabindi nimba utabizi cyangwa se yampano wa mwanya wawe ni utawuzi shaka senga Imana iukwereke igusobanure igutahurire ni wamara kuhagera tuzosubira kureba ugirishari rya Chandraki cyangwa abandi bantu kubera kuza wageze hajya wishimiye ahandi unezerewe kandi no ukora utahusuni kutahatirizwa nta muntu numwe kwiruka inyuma nta muntu numwe ugenda gukora hari imirimo myinshi mu itorero cyangwa se mu murimo w'Imana muri kino gihe abantu barinda gukurugwa cyangwa se kwingingwa kubera ko mbona ko ah biriya biraruhije cyangwa biraremereye ariko wa mugani twabitahura ngo twamaze kwivuga wamaze guhagarara mu mwanya wawe bizafasha benshi hari n'ikindi iyo usibye no kukora neza biragaragara mu maso y'abantu ikindi biragira impinduka mu mitima y'abantu nimba usenze uvuye inyuma nimba ubwirije koko ibivuye ku mutima w'Imana cyangwa hakoreshwa ushigikiwe n'Imana rya jambo rirahindura hari izindi mbaraga bigendana izindi mbaraga zidasanzwe yego so urumva ako kanuje cyane ako ngiye kurugero nko ku bantu batari bamenye nk'ibintu zaba ku rugero nk'aho bagomba guhagarara naje nibyo navuga gusa tubisengere kuko buriya je nabyo nakonekereza buri Imana yakuremeye impamvu kandi nta kintu cyane z'Imana cyane nko kubwira impamvu yakuremeye urumva byahinezeza cyane so niyo mpamvu gusa twe nitwe tugomba guhindukira tugasaba Imana n'umutima kabisa usaba Imana ubwire Imana nyereka koko icyo wandemeye gukora ese ni gukeneye ko nkorera niyo mpamagara umpamagarira izabikwereka ijambo y'Imana hano tumaze gusoma ba Filipi haravuze ngo Imana yonyine niyitubashisha niyitumotiva niyo igushiramo desire niyituma ukunda niyituma utera intambwe donc bya bindi utakiye ushidikanyaho utahamenya what to do iri iragushiramo gwo rukundo ukaza wisanga eh kino kintu ndogikora bigakunda hano abantu no hagarara ikindi gakomera kubera iki hagiyemo ya desire ya nyota bwa bushake ya motivation Imana yagushizemo ugatangira cha kindi kubona cyari kiremereye wa murimo wo tashoboraga kurakora kandi bigakunda kandi bigafasha nabantu kubera ko iki Imana yagufasha I think try kene gusa kwegera Imana yacu tugasaba Imana ngo itwereke idushoboze iduhereze motivation cyangwa se idushiremo ubushake bwo gukunda kandi yavuze ngo niyo ibashisha twebwe gukora ibyiza bishimwa nayo ntabwo ari gukora gusa ibyiza ntabwo ari gukora umurimo w'Imana gusa ibyiza bishimwa n'Imana hari byinshi dukora bidashimwa n'Imana sibyo ibyo byo ni byo kibyo dukora twitotomba kibyo dukora duhatirizwa kibyo dukora twigana abandi kibyo dukora kubera dushaka kwimenyekanisha ibyo birahari ndabizi ko bidashimwa n'Imana kandi burabizi ariko ngo ibyiza bishimwa nayo bihesha icubahiro nibasha kubidushobozamo bivuze ngo dukeneye izindi mbaraga izo mbaraga twazikora he yadusigiye mwuka wera Imana yadusize nk'imfubyi uwo nguwo ni wazagenda agira ute atwibutsa akakwibutsa ahandi wari wagira uti uja gusinzira ikagukangura yarangiza ikakongorera yarangiza ikakongera imbaraga hajya wananiwe hajya wibagiwe hajya uhakora nabi hajya uhashaka gusiganya mugenzi wawe iyo wasabye mwaka w'Imana kuba active muri wewe arakora agenda gushiramo imbaraga agenda kwereke ahubwo nakandi kantu uze ndatwakoraho mbere ko tunarangiza nyine impamvu z'umwanya nko kurugero se ndari nabana abajene bazareba iyi video cyane uze nda nko kugira ngo mba ntange inkurugero rwanje tuvuge jewe ndibuka hari nko muri 2017 nabwo nari ngikizwa none urabona ama fasting dukora 40 days ya fasting je nagiye mfite gusintego imwe ndiko mbwira man nashaka kumenya icyo umpamagara wanje se niko amamagara gukora ariko se nikindi kibazo none ari ko kubisengera ariko ikibazo rero kigaruka aho ngaho nuko none abantu benshi tugenda bagenda ashidikanya
ugasanga hari nk'ibintu bibiri afite bitatu ugasanga arashidikanye ikintu je naje gusanga nuko ya ego so sinavuga ngo imana ngo nararose mbone inkuba zikubita imina zirakubita numva ijwi rivuga oya ariko muri njewe gusa mwuka wera hari ibintu bimwe ugenda none ukagenda biba ubikunda cyane kuruta ibindi uvuza kantu keze nibyo majorite cyangwa se abantu benshi ahubwo turatahura cyangwa uravuga ati mana turambira ko ngomba ko muririnzi turambira ko ngomba kuba umusobanuzi turambira ko ngomba kuba umwigisha oya ariko bimwe mu bimenyetso bigaragaza icyo imana ishaka cyangwa se ico aho imana ishaka guhagarara cyangwa se ico yagushize mu gukora nuko cyakintu ugifite ku mutima ni urumva ni cyakintu kiguhoraho cyakintu kitagenda cyakintu wumva mu mutima wase koko umuntu yazakoze kiriya kintu soko ko umuntu yahagaze yara so umuntu ko weri kabuze umuntu ko kico kintu ico nkico kintu koko abantu benshi kibazo nuko bategereje nyine inkubi zikubite bumva ijwi rituruka mu ijuru ugomba gukora iki ugomba gukora iki so urumva gusa babi nubisengera imana yonyine je buryo byambayeho ntanze example yanje nuko umutima gusa wabisengera ariko imana gusige ibintu bigenda byizana bigenda gusa bigenda bitangira guhindura ishusho I'm sure hari kintu muri wewe uzukora utatekereje you didn't think twice mugana wabongereza utatekereje cyane utarinze kugira gute donc no brainer ni obvious ni bisangwe kandi nta kintu gihambaye wagiye gukora kubera ko kikurimo nicawe uragikora udakeneye imbaraga nyinshi kubera ko ukigukoresha wakigushizemo kiraza gusa kiraflowing hari ibintu tugerageza kwigana abandi kavuga ngo Kevin abzina gutya nakabzina gutya maybe no garageza kisanga wenda ahandi hano ngo ingendo yindi iravuna nako bavuga wabikoze wabitoye ingendo yundi iravuna bivuze ko hari ingendo imana akugeneye ariko imana yanshizemo ngomba guhagarara mu neza kandi kayikoramo neza imana ikakimpera mu mugisha kandi gifite agaciro kimwe n'icuru ya muntu wavuga ngo wenda ari cyo kizima gusa abantu gusa no kumenya ico kintu cyacu iyo agihagaze ntabwo ntubana nk'ibingi ntanubwira ubwenda ubwira abantu ngo nzankore iki kindo ngo nimunzeho bonyine baragushaka uko nokuri hari uwo mu pasteur nko ndakumva niwe iwe yatanze example ngo yigiti cy'imyembe ku rugero yego urane igiti cy'imyembe ico kirakura kikeza imyembe ese hari igiti cy'imyembe kizagifata ya myembe kikaza kwiruka inyuma ngo akire imyembe oya twenyine dushaka ico cyagiti yo kiri tukaja kuca ya myembe so bitwerekere ki nawe nuhagarara ahantu wawe ukera imbuto abantu bazaza bashakisha za mbuto uruko wera nta kwirwa ngo urakora publicity ngo abantu bagende bakuvuga bonyine bazagenda bakuvuga uvuza kubera za mbuto uruko wera uvuza kantu keza aravuze ngo nta igiti cyiza cyera imbuto nziza igiti kibi kikera imbuto mbi bivuze ngo bya bindi wera bya bindi uvuga bya bindi ukora ni nako nijambo ry'Imana ravuga ngo icuzu uyu mutima nico gisesekara ku muntu donc bya bindi tubona ukora wengine nibyo bikurimo cyangwa se n'iby'Imana yagushizemo tuvuga ibyiza of course hariho n'abavuga n'abakora ibibi ariko za mbuto bya bindi ukora byo tugaragariza muri community mu rusengero nibiba bikuvuyemo n'iby'Imana nico giti niyo mbuto nizo mbuto hawe ese umuntu yari mbuto cyangwa umuka wera nawe yari mbuto so urumva byo bakunina byo buriya iyo dufite mwuka wera nyine adufasha kwera imbuto nyazo imbuto zimeze neza urakoze cyane umuntu ntabwo yari imbuto na gatoye umuntu afitemo kamere afitemo ibindi byose ariko iyo umwuka wera akurimo biroroha dufite mu rugero rusanzwe umwuka wera yakurimo biragoye kuvuga ngo ube wagenda ukora ikintu nyine kitari cyiza niyo nagikoze kubera ko wamwirengagije konsiyansi iragutaravaye ukavuga simba nakoze kino kintu bivuze ko umwuka wera niba turimo azera imbuto muri twebwe azatubwira aho ugomba guhagarara azakubwira cya kindi ushaka cyangwa ukenewe gukora mu rusengero kandi noneho gihagararemo neza jewe sinzi ngize nk'ibyo umweru bingaha gusa ndi muri iyo kose inyigisha inyungu za mwuka wera mu buzima bwacu ni ibintu bigezweho ni ariko urana nka hariho sinzi uburyo nabyita kwirinda ku rugero kuko Paul yaravuze ngo imbuto zo za mwuka wera zivuga harimo ngo gentleness zizi mu cyongereza kwihangana patience forgiveness harimo na self control kwirinda ku rugero so nk'abantu benshi ushobora kugerageza wenyine kwirinda ntukore ibintu ya ariko kenshi biratunanira kubera ko turi abana b'abantu ariko iyo ngo wagize mwuka wera azana iyo mbuto ugasanga kwirinda wowe biroroha kubera ko uwo mwuka wera nyine azana iyo self control yo kubasha kwirinda
je ni ibintu jewe nanyuzemo kugira ngo mbashe gusobanura kubera ko naje gusanga nko ku rugero kigenda akasaba ndi muri gureshe pona mwuka wera yego ibintu byose kwirinda ibintu buzima bwanje bitabisha ku murongo kabasha gusoma ibyo nsoma gasoma bibiliya ibintu byose bitabisha ku murongo ako mugiye nari muri relationship nawe imeze neza ibintu bigatangira gupfa surumva iyo ni ibintu je nagiye niga from oya biratureba twese cyangwa se bidukora biri applied kuri buri wese kubera iki ni hahandi usanga ko ndigana ko ndagirisha ryawe ko ndakora ngononwa ko ndakora ikintu singikore neza ngakujyaga ko tuvuga Dawudi ariko mwuka wera akurimo mwuka wera agushoboza kugikora neza ikindi no kunyugwa abantu ntibanyugwa n'ivyimana yabahaye cyangwa se naho imana yabahagaritse wifuza nimbo ndi hano ndashaka kuba hari ndashaka kumwa mu ntebe ya Shandrake bigomba kunyugwa n'iki imana yaguhaye ugomba kunyugwa n'impano imana yaguhaye ugomba kunyugwa naho imana yaho guhagaritse hahandi nuhagara neza ukahakora neza wende imana izagera gutishaho no promoting cyangwa se igasanga kugeje n'ahandi kuko birashoboka kugora impano nyinshi gukora imirimo myinshi mu rusengero cyangwa se muri community n'ahandi hose ni na ya example ya Joseph yisanze muri prison yego asobanuriye inzozi abantu nyine bona nyine bari muri prison ariko niki cyabaye nyuma yaho aza kwisanga wa prime minister kubera aba bantu yasobanura inzozi sibaze nk'iyo Joseph yari kubareba akabasuzugura abase tuzapfana hanga tacyo bazamara kana bihorera inzozi zanyu ntandwo nzisobanura cyangwa akareka gukoresha impano yiye impano akareka gukoresha tacyo wamuhaye so urumva byari gusa wari gusanga nyine yisha opportunity yiwe ariko nuhagarara ahantu hawe ukahagarara neza opportunity cyangwa se ibi amahigwe yawe azaza kandi nazi ibintu nyine bitabi bibira exploding cyangwa uvuza kantu keze aho dukora ari imana tabwo ari mu rusengero gusa mu kazi mu rugo rwawe mu baturanye hari igihe ubona amahigwe yo kuvuga neza hari igihe ubona amahigwe yo kugaragaza akantu akagucika adukunda kugaragaza ubwiza bwacu imbaraga zacu ability yacu mu rusengero ariko hari ahije kumva ngo nta wa kureba nta no noticing ariko imana yacu irebera hose icyarimo guri mwijuru ibihatureba ibyo twadukora ibiri mu mutima ibyo twatekereze nibyo tutasohoye mu kanwa kacu bivuze ko ico ukora nugitahura niba utanakizi usabe mwuka wera agushoboze bisengere ni wamara kugeramo ucishimire kano nyugwe nacu umenye kuko gifite agaciro kimwe n'icya mugenzi wawe kandi iyo kingi yawe utayihagararamo neza yuragira gute irazambye ibindi bita bigira impact ku bindi bintu aha nibyo byose twarako dutanga urugero nimba urusengero rudakubuye nimba nta protocol hera gutanga amazi nimba nta ba media team uko dusohora ama picture meza guess what nabandi bavuga ijambo ry'Imana wena ntiri bugere hijye cyangwa se hararivuga atishimye cyangwa se yabuze ya support yo kuvuga ngo abone ayo mazi abone iyo care abone gira gute none yibyo asohora abafite donc ni kwa gushigikirana muri mo w'Imana fashanye twese gushigikirana muri mo w'Imana kuko haruwo wo iyo mugenzi wani kwijambo yaravuga ngo ni duheze intege ubonye harugiye gutentebuka ubonye harugiye kutemba kunanirwa kwibagirwa cyangwa se kuva mu mwanya we mu kingi wiwe it's my responsibility ni inshingano zanje kugufata ukuboko kuko nubyuka guess what inzu yacu murimo w'Imana uzakomera hako ninkureka nanje ndajegajega kuko ni we wungize nanje ndakugize twese hamwe twuzuriza hamwe kugira gute rango twubake ako kantu tugasobanukira amen ako kantu tugasobanukira ntwasuzugura undi muntu kandi byatuma twita ku bandi ba ako kantu menya ko udahari hari cyo mbuzi hari cyo uribuze kuvuga uhari ndakomeye uhari ndashikamye uhari ifite izindi mbaraga muri make nko ku rugero nk'ubu tuja ku rusengero be abazafe ntibaje nko ku rugero nje ntaze nk'urugero nabwirisa ariko nko kuririmba sishobora kuririmba surumva ni ku nyungu zanje nje nyine ngomba gusengera azafe ngomba gufasha azafe kugira ngo ize kuboneka kuko niboneka bararimba indirimbo zimfashe mbashe kuramya Imana ni za nyungu zanje naje yuko shigikira babandi bandi Imana iduha amaso yo kureba inyungu n'akamaro k'abantu b'Imana mu murimo w'Imana mu byo Imana yabahaye tubaha agaciro tubashigikire tubasengere kuko byose bizatwubaka mbega ibintu byiza ndabizi ko bikureba naje bindeba hari aho wenda utakoze neza hari aho wagize ishyari rya mugenzi wawe hari aho wahagaze neza mu murimo wawe cyangwa se ukavuga ngo yaba nari meze kanaka si ngombwa
kujumeze nyine ukumeze ikimana gushizemo kirahagije kandi kirashimishije kumana kandi kiringira kamaro gifite inkingi nini mu rusengero rw'Imana sinzi waba umusore waba mama waba umukobwa ahuri nimba utarasobanuka utaratahura umurimo w'Imana cyangwa se nimba wicaye mu rusengero ntari cyo hakora haguruka haguruka hari cyo wakora hari cyo wakora nimba utaranagitahura senga Imana ikikwereke cyangwa se ikushiremo iyo nyota ni gushiramo iyo nyota niko jambo rya yavuga ni gushiramo iyo nyota kini mwuka wera ni udushoboza gukora ibyo dushobora ibyo dukora byose sinzi reka ntongera akantu gatoya yego kwera ko twe kwishuri twe niga ibintu bya psychology nyine bijanye nyine no mu mitwe buryo ibintu bya ama depression n'izo twiga hari akantu kamwe nigeze gusoma mu gitabo kimwe bavuga yuko ngo imwe mu mpamvu ngo abantu benshi bagwara ama depression kumva yuko ntacyo bamaze mu buzima ngo nukubera ko ngo nta kintu bakora nyine kiriko kikora impact mu buzima bw'abandi bantu so wa muntu uhora wicariye gusa wenyine umva ntakamara maze cyangwa se kumva yuko ari ngo guhema abandi bantu kurugira nje kubakorera cyangwa ari burden ari umutwaro kubandi so uwo muntu ndashaka kumubwira ngo kunyungu zawe wenyine ni byiza yuko ukorera mu bandi bantu kuko ngo ibyo biragufasha ngo bigatuma wumva yuko uri gufasha abandi bantu uri gusupporting a community uri gusupporting urusengero ngo ibyo biragufasha ngo bituma muri psychology yawe nyine mu mutwe wawe nyine mu buzima bwawe ngumirirwa neza nyine bituma utagwara ama depression n'ibintu bine. So ibyo gusa ndashaka kubivuga ngo ku bantu bicarira gusa. Akumva yuko ndaba ngo nje kubakorera cyangwa se nje nkore ibintu bintu. Boze biki n'ibiki. So abo bantu ndashaka kubabwira ngo ni kunyungu zawe. Yuko ugira icyo ukora. Nutagira icyo ukora nibyo zabindirira. Ugera hano kumva yuko nta kintu ubumaze mu buzima bw'abandi bantu. Kanewe hahanda. Kandi utange kandi buriya iyo nta kintu ukora abandi bantu nyine bazabona nyine uko ntacyo maze ibaza uraza ukicarira ugata so ico gihe n'umunda abandi bantu nyine bazabona yuko ntacyo maze ariko wa muntu uhagarara agakora ibintu agakora ibintu iyo wa muntu adahari abandi barase wagiye hehe twakubuze so bya bindi bituma nawe ari wowe nyine hari nyine yumva nyine yuko ari camaze muri isi akandi kandi wenda no ngeye mbabare ko mwuka warakaragumaye mu murimo w'Imana hari ukuntu wenda abayobozi bacu ab'Imana yasize amavuta kugira ngo wenda batuyobore badushumbe bagide gute hari ukuntu nabo numva wenda mwuka waranyobora kuvuga ngo bagombye gukreatinga wenda opportunity cyangwa se amahirwe kuri buri wese guhagara kugira icyo akora kugira ahagarara hari uwo uvuga ati ko batambwiye ntabwo ndi gukora akarindira ngo bamubwira ngo haguruka ukore kino kintu ibyo birashoboka iyo motivation rero irakenewe muri twebwe muri jewe mu bayobozi mu baki kugira ngo tumotive buri wese tuvuge ngo tumuha amahirwe yo kugira icyakora tumuha amahirwe yo guhaguruka tumuha amahirwe yo kuvuga kuko hari benshi bafite ibintu byinshi bajyamanye ibintu byinshi ariko umunsi umwe gusa uwo muheza ayo amahirwe cyangwa yo uvuga twotangara wabaga hehe ibi byose wari ubibitse rero nimba uri umwe muri abo ngabo ubikanye cyangwa usinziranye ibintu byinshi urinze ngo bagukangure nyamuneka ngwino ngwino umwanya ugihari dukorera Imana hano ku isi niho duhindura abantu niho dukorera Imana niho dukorera imigisha so ntucikwe nimba uri n'umuyobozi nimba uri n'umuyobozi mu muryango mu kazi mu biki byose gira amahirwe tanga amahirwe kuri ku bandi bantu kugira ngo nabo bakure nabo bazamuke kugira ngo nibazamuka guess what mubazishima mubazabenefisa mubazagira inyungu nawe urimo nko kubayobozi cyane nyine ko kuri nimukene nk'iyo organization yawe cyangwa urusengero rukura cyane ni byiza yuko ufasha abantu bose yuko agira icyo bakora bagahagarara Imana ishimwe yo mbega amagambo meza n'amagambo atureba kandi akenewe muri kino gihe abantu benshi barimo bakoresha mu buryo butari bwo ariko tudagiye dusubiramo ndabizi kuko wisanze aho wisanze reka tuze gufatikanya gusenga hanyuma dusaba Imana yo mu ijuru kudusobanurira aho tugomba guhagarara kunyugwa n'icyo Imana yagushizemo kumenya kuko ufite ikintu ushoboye icyo ushoboye gifite akamaro mu kubaka iki umurimo w'Imana cyangwa se kubaka mugenzi wawe uzi ko hari ushobora kuvuga ijambo rikanyubaka rikankomeza usibye no kuvuga gusa umuntu byagaragaye mu rusengero rw'Imana uwo kavuga haba ari abantu bazi kuvuga neza haba abantu bari supportive akabazi kuvuga neza akabazi gukora ikintu neza kandi kikagaragara kandi abandi bakagira bakakindotisinga cyangwa se bakakimenya hakaba n'abandi bavuga yaje kuvuga kera agasanga kera yababaje abantu benshi cyangwa se yavuze na ubwo nyine aho ngaho naho uragenda uhataha ukamenya ngo aka kantu ngomba kugahagaramo ngomba kugakuza ngomba kugasengera kakagira iki umumaro kagahindura abantu kubera koko tagato kahabaho
gashigikiwe n'Imana so urumva hariho kwa ukamenye none none kandi kandi tutanavuzeho nako twakora gusagatuwe no kuvomerera ku kantu kawe ukayivomerera nimba nko gukubura ukiga gukubura ego abandi ntibabyiga ariko kubera ko ushaka kugakora neza ukakavomerera ukabyiga nimba rukuririmba pabe gusumura imizo ku cumwiro ubivomerere ukore practice mu rugo ikore practice nimba uri umuntu ubwiriza tube gusa I'm going to go to the house. Imana ikindi no kuba hafi y'aba bantu nabo nyine bari muri mwe wa mwanya muri wa mwuka kuko hari iki ibintu byiza birandukirana ibyo ibintu byiza birandukirana kubaye hafi ugasanga nanje nabashije kumenya kuvuga ijambo y'Imana ka ibintu kivyo kivyo ubwo rero urazi umuroro mbodo cyangwa se umuntu uri imbere yawe wagombye guhagararaho kwigiraho kugira ngo ukurireho ubashe gukomera twavuze menshi ariko kandi yose nayo ingenzi menya umwanya wawe niba utawuzi usaba Imana nimba wanawumenya uhagararemo neza kandi menya ko ari ingirakamaro kandi ukenewe kimwe n'undi wari we wese Imana iguhe umugisha muzeyi mukobwa musore n'abandi bose muzashobora gukurikira kino kiganiro ni byiza muri community mu isengero n'ahandi mirimo itandukanye kugira ngo tubashe kumenya impamvu Imana yatuzanye cyangwa se icyo Imana ishaka gukora hari icyo Imana ishaka gukora mu muryango wawe icyo Imana ishaka gukora mu itorero icyo Imana ishaka gukora hari ahantu mu kazi hari kuko ahuri niho impacting niho uhindura si hano gusa mu rusengero tuza kugaragariza imbuto cyangwa tuza gukorera Imana hari aho se tugenda twakorera Imana tucikwe n'akantu gato ni ikintu cyo kubyigana ntuvyiganira ahantu isi nini hari akantu kumwe n'umugani bavuga mu cyongereza ngo ikirere ni kinini ngo amamvu yuko inyoni ngo zirirwa zigwanira ahantu hatoya urumva so natwe rero nitugwanira ahantu hatoya ikirere n'ikinini ugende uko nimba rukuririmba ntugwana ahantu hatoya isi nini kandi waguke kwaguke dukore ibintu waguke mu bitekerezo waguke mu mwuka waguke mu nani mu gukureye ibintu cyangwa se mu majambere Imana yamwishije guha umugisha we wabanye natwe Imana yamwishije uheze umugisha brother wacu Chandrake gukomeza kuba intwari atwitaba adusangiza ijambo ry'Imana ibitekerezo tugenda duhana twungurana kugira ngo twubake ku murimo w'Imana ndabizi neza ko wafashijwe kuko nanje ubwanje n'icyano rafashijwe kadushimye Imana yamwishije aduhaye no mwanya kandi dusaba ngo aya magambo nagera mu matwi yawe ntabasanzwe tabe aya Jacques ntayabe aya Shadrack ahubwo aba y'Imana kandi agira icyakora icyo Imana yashatse guhindura uno munsi imbaraga yashatse kukubuzutsa mu uyu munsi cyakindi cyari kitariho ishaka kurema mu mutima wawe kibeho mu izina rya Yesu kubera n'amagambo haleluya katusenga umuntu utumwe Shadrack sinzi badusengera cyangwa tugendaga Uwiteka mana nziza mana gira neza turagushimira papa kubw'ubuntu uhora tugirira buruko buke nuko bwije turagushima papa kwa dukoresheje mwami nk'ibyuma byawe kugira ngo tuganirize abantu bawe so mwami imana cyo papa waravuze ngo ngukurikirana ijambo ryawe ngugeza ryuzuye so natwe data muza papa uyu mwanya mwami duciye bugufi mwami imana papa nkaba nk'ibikoresho byawe maze gukoresha ngo mwami imana yacu iri jambo tuvugiyemo rigende rihindura imitima y'abantu benshi natwe ari twebwe papa natwe riduhindure natwe papa nabandi bose bazareba iyi video bazayireba nyuma y'imyaka ingahe bose mwami imana turabasengera ngo iyi video cyangwa se iri jambo ryawe mwami rigende rigira icyo rihindura mu mitima y'abantu benshi rigira icyo rihindura mu buzima bwa community insengero n'igihugu cyose mwami imana yacu ndasenga ngo data muzi papa ngo ukomeze ufashe n'abari bose bari kwagerageza bashaka kumenya umugambi wawe ku buzima bwabo icyo wabahamagariye gukora ngo baganirize data wera papa kugira ngo bahishurire icyo wahamagariye gukora mwami imana yacu urakoze yuko byose papa ugiye kubikora mwami kubw'icyubahiro cyawe urakoze yuko data wera papa buri muntu wese mwami ndakwereka abari bose bashaka guhagarara cyangwa usaba satana aboshimo byose turabasengera bose ngo mwami imana yacu kubw'inyungu zawe papa uwo muntu nawe mwami wongere umuzanemo kwizera wongere umuzanemo izindi mbaraga papa yongere ahaguruke mukundi gukomera kwe waravuze ngo umukiranutse ngo niyo yagwa inshuro zirindwi ngo inshuro y'umunani azahaguruka ndakwereka uriya waguye uriya wari uri mu muhamagaro wako waguye akabivamo ndasenga ngo nawe data mwiza papa iyi nshuro nono yongere ahaguruke mu mbaraga ze ahagarare mu mavuta akomeye agukora
kumukorera ahamagara ahagarara mu muhamagaro umwami imana cyo papa wo muhamagare gukora data wera urakoze uko umwami imana yacu zose ugiye kubikora papa kubwicubaro cyawe ntabwo ari kubw'inyungu zacu ntabwo ari kugira ngo twebwe badushime habwo no kugira ngo wowe umwami imana yacu icubahiro kibi cyawe data wera urakoze kuri imana nziza urakoze uko byose ubikoze urakoze uko benshi umwami imana yacu bagiye guhagarara ahantu habo kandi bagiye kuhagarara mu mbaraga kandi ugiye kubakoresha imirimo ikomeye niwe dushima niwe duhimbaza tukuzaba muri kuzura amashimwe n'icubahiro nasabira mama Jacky ndamusabira umugisha mwinshi umugire neza data wera mwami imana yacu papa ndasenga ngo mwami imana ndasengera abana be ndasengera umuryango we mwami umugire neza data wera papa ukomeza umwambi kimbaraga zawe umugasanire data wera ndasaba ngo mwami imana yacu papa mu rugo rwe mwami muri famiye papa hazavemo bagabo n'abagore bakomeye mwami imana yacu urakoze uko mwami imana papa naho giye kumugasanira narasengera nabandi wa mama bose abakobwa ba umwami abakurikiranye video bose papa ubaho umugisha wa mwami imana yacu uyeshe icubahiro papa mu buzima bwacu mwami urakoze ko byose ubikoze urakoze uko mwami papa tugiye kubona mwami impinduka mu buzima bwacu kandi urakoze uko papa ugiye kudushiramo umutwaro muri twese wo gushakisha ahantu hacu ndetse no kwahagarara tukahagarara neza mwami urakoze ko byose ubikoze ni kubwi izina rya Yesu Kristo mwami imana papa dusenze twizeye mwami amen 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 umugisha mwishi mugoroba mwiza kuri mwese amahoro y'Imana bane nawe amen amen.